Wapfobeje ntugire ikintu uzanira. Ubu uvuye ku muhanda? Kwizana nari nakubwiye ngo uze kunzanira, ntiwanzanira. Ubwo rero nyine numvaga inyota inyiciye, ntikuyeyo kamwe, hita nzana n'izi ngizi ndazinywera. Urababaye se? Aha ma. Simbabaye. Ese kuba wazana icyo kunywa, wenda icyambabaza nuko ntagiye kukurebera, ariko kuba wakizana nta kibazo kibiri. Urabona wa mushyitsi wawe wabonye yaravuze ati: "Mate, harya umukiri nabonaga mwinywera imitobe." Ndamubwira nti: "Njyewe ninywera agasembuye." Ahita ampereza 5000. Rero nari nyibirya kuko ndagenda utu nabonye tugura makeya, ngo ni 900. Ndagenda rero nkagura tubiri, nkahita nkimenamo, nkumva rwose meze neza. Mbwira ngo bimeze gute? Uzi ishyano mpuye naryo? Ishyano? Nari nicaye hano ndi kwirebera bimwe byo ku mbuga byacu, ngiye kubona mbona nimero ntazirampamagaye. Ma, umuntu w'umugore anteye ubwoba. Akubwira ibiki? Arampamagaye ngo: "Ndabizi ko utamenye, ariko wenda kuzi neza." Ndamuga nyine nyibwira nkumenye, bya bindi byo kumva nyine uri kuvugana n'umuntu utazi. Bwitonde mukobwa, ese ngo amakuru ya mukeba wawe Fabiola? Ndamuga ati: "Mukeba wanjye?" Ati: "Ibyo si umbwira biki?" Ngo: "Ceceka," ngo kuko ibyo ari byose ndabizi. Marambwiye ngo ufite kunyishyura ngo dukorane, ngo mpishe ibanga ryawe, ngo ry'uko ushaka kurangiza Fabiola, ngo cyangwa Ngo ushaka kumurangiza? Ngo kurangiza mukeba wanjye. Hanyuma se ibyo yabikuye hehe? Ndamubajije. Umubajije nimba yari inshuti yawe? Ubundi nta n'inshuti yawe se, nta nshuti ugira ku buryo yagenda akaba wenda yarabimubwiye cyangwa akaba aguteza? Njyewe ntayo, ntayo pe, ibyo ntekereza ntayo. Manteye ubwoba. Ubwo birangiye dushwanye nyine. Ndavuga ati: "Sinkuzi, n'ibyo uvuga ntabyo nzi, ayo mabanga genda uyavuge." Ngo: "Okay," ngo "reka nkwihorere," ngo njye gukorana na Fabiola, ngo mubwire ko ushaka kumurangiza, ngo noneho ndebe ko aho umucikira. Ma, ndapfuye. None se ibyo bikaba ari byo biguteye ubwoba? Umva mama ye. Ariko uriya mugore uramuzi? Ibaze noneho uwo muntu uvuga ko azi ibyanjye byose agiye gukorana na Fabiola. Ndiriwe ntago ndara. Nakubwira kuri ikiweriwere, nakubwira kuri ikigoryi, warangizwa ngenda ntabwo ndara. Abifitiye gihamya? Okay, nimba nabifitiye na gihamya, nimba wenda mwaraganiriye, cyangwa abagore mugira twinshi, umuntu agutera ubwoba gute w'umugore? Mwese ubwo ma. Azaza kuvane hano akwice se? Bizagenda gute? Ma, umuntu yamenye amabanga yawe yose. Hanyuma naje gukora iki hano nimba ari ibyo? Mbwira rero, tuno tuntu twanjye nanatunywera iwanjye, mbwira asubireyo. Oya ma, Naje gukora iki hano rero? None se kuki mbikubwiye? Ni uko nzi ko None ntabwo wamenya. Reba, kubera iki udahita utekereza uti: "Ndi kumwe na mama kandi ndabizi mama arashoboye, ntajya atsindwa na rimwe"? Kubera iki? Urashoboye, ariko ibyo tugambiriye byose byamenyekanye nimba hajemo umuntu Byamenyekanye wamenya. gute se? Kandi ugira ubugambo wowe, ugira ubugambo. Ubwo niyo wakubitanye n'abo bagore b'inshuti zawe ukababwira. Ma, ni ukuri nta muntu nabibwiye pe, ahubwo birantunguye, niyo mpamvu ngize ubwoba. Keretse nimba anje hari akana kagenzi ke yabibwiye wenda Ngaho akabwira nyine. nyina. Sibyo mbabwira, sibyo mbabwira? Muri ibicucu, muri ibicucu, muzajya munyicira n'ibyo napanze. None utangiye kuvuga mufite ubwoba, ufite ubwoba bw'iki? Hama hamwe. Ubundi reka nkwereke, iyo ugomba kugira ngo ushirike ubwoba ni uko ugomba guhura n'intare, ni uko ugomba guhura n'ibintu bikuruhije umutima, nawe ukaba intare. Wabyumvise wowe? Umutima wawe uteye ute? Uteye gute se nyine? Iyo udahuye Nakubwiye. N'iyo udahuye n'ibikubabaza cyangwa n'ibigutera ubwoba, ntago wihora ujya: "Ndapfuye we, ayo data, ayo data." Uzakomera ryari? Uzi ko banaje naha nabanza nkakwihorera, nkabanza kureba, bakabanza akaguhereza nk'ishyiga eshatu, uwo mubiri wawe ukatona, ukabanza ukamera gutya, wamara gukamirika akaba aribwo mukiza. Wari ubizi? Si ubwo mawe wabinkora warambyaye? Nabigukora. Ahubwo iyo babazaga nakwigira nk'umukozi wawe sinakurebe, nkaza kugukiza nyuma nicaye, nkahita mbabwira numva gasopo, mumurebe mwirebe, ariko babanje kuguhereza ishyi, bakaguhereza ishyi. Wowe uzakomera ryari? Ku mugani uzasesengura ikintu urya? Umugore agutera ubwoba gute? Aguteye ubwoba gute? None se ma, dukora iki none? Dukora iki? Ukora iki nyine? Ukora iki? Rega ma, ni nayo mpamvu uri hano ngo umfashe. Ma, nene, reka naguhereza iki ngewe? Wabyumvise wowe? Dore uko kimeze. Ubu se dukore iki nyine? Dukore iki? Dukore iki? Urumva, umugambi wacu wose hari umuntu uwuzi hanze aha. Ibaze uriya mugore bimugezeho. Njye nifitiye ubwoba rwose, mbwira icyo gukora. Siko n'ubu umutima utaratuza ariko. Hanyuma se wamubwiye ngo muhure? Namusabye guhura arabyanga, ngo guhura ntabwo ari byo by'ingenzi. Arashaka iki? Ngo ashaka amafaranga. Amafaranga tukayashyira hehe? Ngo azambwira uburyo tuzayamuhamo, ngo ariko tudahuye nawe. Ubimwemerere, umubwire uti nta kibazo, hari umuntu w'umukecuru nayahaye, sibyo? Hari umuntu w'umukecuru nayahaye, azayakuzanira, kuko wenda ubwo ntabwo anzi. Wanyumvise? Ndi kukumva. Hanyuma nzamenye uwo muntu utera ubwoba. Yego. Cyangwa kubwire ngewe nzakujya inyuma, mbanze ndebe uwo muntu yakubwiye ngo hereza uwo muntu amafaranga. Ariko ntabwo uzi yuko abantu batera abandi ubwoba bakabaka amafaranga utihagazeho? Urabona yuko utaba ikigoryi muri iyi si, abantu bose bakakubona. Ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye. Mfite ubwo. Hanyuma uriya mugabo numara kumufata w'abandi, n'ubundi nduswa rw'abandi, ko yagutaye akureba ari we mwabyaranye, akaguta mu cyaro, nyuma yaho wenda ukaza ahangaha. Hanyuma uriya mugore urumva ko atazamubaye abagore babiri. Hanyuma naza ahangaha, umugabo we noneho nyuma akazageza kumureba, uzajya ugira ubwoba uvuge wewe ngo umugabo wanjye ngo genda, ngo shikama. Nimba aje muzajya mundarwana, wabyumvise wowe? Kurwana kandi? Yego nyine. Baba we. Ngaho ndebera. Okay, we sha simbi, n'ubundi nabyaye ikigoryi, dore uko rumeze. Sema wowe uzajya uhora untuka ngo ndi ikigoryi. Ese ubundi wanywa fanta ukazanakomera, ukazanatekereza? Pfundura kamwe dusangire. Ma, ntabwo nywa. Pfundura kamwe dusangire. Ntabwo nywa inzoga, ntabwo Si ngiye wumva se kunywa nyine? inzoga kubera Nibyo wowe. nyine, nibi ntukazajya umbaza ngo dukore ikirere, ngo tugire gute, cyangwa unyiteteje umwana. Mwese Ubu se muragukomera bigenze biva mu gute? kunywa inzoga. Yego nyine, ugatekereza karakongoza, ukanatekereza. Nawe se urakubiza, urakomeza unywa ibifanta, unywa amazi, unywe ukazatekereza. Niyo mpamvu ufite mu mutwe wagira ngo huzuyemo amafanta n'inuza n'amazi. Ma, basi reka mpindure imitekerereze, ariko ntabwo nzanywa inzoga. Ntukajya umbaza ngo turakora iki. We nkubwiye ko uhamagara uriya mukobwa, cyangwa niba ari umugore. Njye ntamenya uwo ari we. Ndaza kumubwira ko ari umukecuru nzayahaye amushyire. Yego. Kubera watakuzi ntabwo azabikeka. Ariko utagira uhindure wihagarareho, sibyo? Ndabona urugamba rukomeye, ni uguhindura. Ndabona urugamba rukomeye. None uzi yuko uri muri iyi si y'intuze y'abamarayika? Bangiye, nta muntu mba nifuriza ikibi, niyo mpamvu mba numva rwose. None se urashaka iki Nta kuri uriya mpamvu yo mugabo kugira nabi. wamwihoreye? Reka nshaka Wamuretse. uburenganzira bw'umwana wanjye None se kuki akagira wabwiye umwana wawe ngo nagenda ajye gukora akazi ko mu rugo? Wowe wumva yuko wakwicarira gutya umwana wawe kandi ararushye, ari gukora akazi ko mu rugo, byumvise? Iyo mbitekereje numva Niyo mbitekereje numva. mvuyemo. Umunsi azamumenya ari hariya, ukazumva noneho yamuciye akaguru, Oya, ntabwo. uzahita ugenda nawe witanga, umubwire ngo bizagenda gutya. Ntabwo Imana yabyemera. Aho kugira ngo usige uriya mwana hariya, niwe wari kujyayo, niwe wari kujyayo. Umwana ahubwo ukazajya umutunga ari ahangaha. Wagicucu, nuko nabimenye nyuma kurumeze. Alo? Mama, makuru? Nanjye meze neza ntari. Okay, tata se ameze ute? Nawe ari aho? Ni nanjye meze neza nyine, ni ibyo muri uru rugo nk'ibisanzwe, nta kijya gihinduka. None se ubwo mama, nta kindi kintu mwari mwatekereza twakora, ko mbona ibintu byose ndi gukora biri kwanga? Biri kwanga. Yesu, urumva naba ndi kukubeshya, biri kwanga. Njye simbizi rwose, mutekereze ikindi kintu twakora, ibyo byose ndi gukora muri kumbwira biri kwanga. Uri kuvugana nande? Nawe. Uri kuvugana nande? Nta muntu. Bwera gusa ndinjije kutamenya ibyo uri kuvuga. None se Bwira, nta uri muntu kuvugana turi nawe. kuvugana. Mpereza hano. Mpereza hano. Telefone. Mpereza hano we, ngira ntukanyinishe, ndashaka kumenya. Muri iyi minsi nari maze iminsi narakose, none ngize amahirwe ndakubona. Mbwira, urimo uravugana Nta nande? muntu turi kuvugana. Ndagukubita. Urimo uravugana nande? Wandetse nta. Ndakubwira ngo uri kuvuga ngo uri kuvuga ngo urimo uravuga ngo mbwira, ninde mwari muri kuvugana, ninde? Mbwira. Ubundi wandekuye. Nakwica, ndi kubaza nde? Njyewe mfana iki nawe hano muri uru rugo? Uri igiki? Ndashaka kumenya, mbwira ahawe kuvugana nande? Nta Wari uri kuvugana nande? Nta muntu turi ku. We, urangira umusazi wowe, nta soni. Ibintu niyumviye kari kuvugana umuntu kuri telefone, uzi amagambo kari kari kuvuga nanjye ngo nawe. Nta muntu. Nawe. Nonese Reba cyane. Ni ngombwa kumucunga. We, ndavuga ukansubiramo mu rugo rwanjye, wa mukakazi we y'ingegera. Wowe wavuganaga nande? Nta muntu turi kuvugana. Ntukavuga. Sister, mureke. Reka nkwereke. Bayireka se, mureke. Njyewe ndavuga akamvugisha, ndavuga wowe ukansubiramo. Ngo ni ibiki byo muri uru rugo? Ni ngombwa ushwane nawe. Ni ngombwa ushwane nawe. Sinajya mvuga ngo bivugire, ntabwo uri ntabara y'umugabo wa nani wareka. Wase wamuretse. Ni ngombwa ushwana n'umwana buri munsi wowe. Buri munsi uzi ibintu wowe uri gukora. Ni ibiki Reba se? reba uko ndeba mu maso, ureba ukuntu ndeba mu maso. Wasubiza iki? Njye mpanganye nawe, uyu ni umugore dusangiye umugabo. Sister, watuze ariko, tuze. Tuze. Umukozi wo mu rugo nkavuga nawe agatinyuka akamvugiramo. Wavuganaga nande we? Nta muntu twavuganaga, ni uko umubwira ibintu agashaka kukwereka. Ndikura amata, ndikura. Wasobanutse. Ndikura amata. Umva nkubwire. Umva nkubwire. Uzi gahunda dufite, sibyo? Wamubare ukamureka byibura. Wamuturekera. Wagira ukagusuzuguza indaya y'umukozi hariya, nabanzaga akajibura nkagakubita. Ese ibyo wakoze ntabwo bihagije? Ibyo nakoze, uri kubona uburyo andeba mu maso, uri kureba uburyo asubiza ndeba. Umva nkubwire. Reka ukwezi kumwe ibyacu bimanze birangire. Ni ngombwa ngo ushwane, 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 ushwane. Naho ndi mujye mushwana usibye Ange. Ese mata kuba mubajije ngo uri kuvugana nande, ngo ni bya bindi bye, ngo ntabwo cy'umuntu amubwiye ngo cyumve, agatinyuka akavuga ndeba mu maso. Ese uriya mukozi nsangiye nawe umugabo? Yego birumvikana. Yego birumvikana. Sibyo? Asuzugura nkandi. Basi wakwangana kwa kwezi kumwe twihaye tukagera. Mata, reka nkubwize ukuri, niba munavugana ntabwo uku kwezi kwagera, kubera yuko njye ndiyizi, mvoma hafi, ntabwo ashobora kundeba mu maso kuriya musubiza kuriya mu maso ntibashe kubyihanganira. Uraje rero, ahubwo ni icyo uri bukore. Ibyo bindi byo kumbwira ngo Mata. Nese ushaka gukora iki basi? Noneho ndumva birenze ukwemera, uriya mwana arangwa mu maboko, sinzi. Ese ko baratuje? Uyu munsi waba umbwira ngo ufite byinshi upanga, ubundi ni ibi. Warindira ukwezi ukagera se ukareba. Rindira ukwezi kugere urebe. Mbega umwana usuzugura! Sister, tugere mu bwire. Ibintu mbonye afite ikindi kintu kimwe abiri n'amagambo yavuga. Kumva ndwaye nyine. Urwaye iki se? Wabona ari n'umunaniro. Umunaniro se ko mbona? Umeze ute se wowe? Shanze nze ndashima Imana. Ahubwo se wowe? Miri, Karame. Ubu ndeba mfite ibibazo. Ibibazo Niyo se? mpamvu nguhamagaye. Ndabona utameze neza. Ibintu ngiye kukubaza umbwize ukuri. Sha, ndakubwiza ukuri, nawe urabizi pe. Ese uko ubizi njye nakubeshya? Ni ibiki se ko utangiye kuntera ubwoba? Miri, si wowe uzi amabanga yanjye yose? Sha, urabizi ko ari njye inshuti yawe, ni njye tuganira, bimeze bite? Miri, mbabarira umbwize ukuri. Ninde wabwiye ibintu tuganira byose? Ngaho. Ibiki se? Bijyanye n'iki? Mbwira nimba hari ikintu njya nkuganiriza nawe ukajya kukibwira mu nshuti zawe zindi. Ni ukuri kw'Imana rwose ndarengana. Ese ubwo byagenze bite? Hari umuntu usaba kubwira ko ngewe namuganirije nkamubwira ibyo tujya tuvugana njye nawe cyangwa? Mbwira pe. Njye Mbabarira unsubize ibyo ndi kukubaza. Nta muntu wigeze umbwira ibyanjye tuganira. Nawe rwose ndakurahira. Nkurahire kuki? Uravugisha Inshuti yanjye, ukuri? ndagukunda, nta muntu njye nigeze nganiriza ibintu byanjye nawe tuganira pe. Ntawe. Nari byandenze, ndumva nabaye nk'umusazi. Mbese wabaye ninde wagutumye umera gutyo? Miri, Kamwe. telefone yampamagaye. Umuntu ambwira ibyanjye byose. Ibyawe? Ibyawe ku bijyanye Ku bijyanye nanjye na Ange, bya bindi byo kwa mukeba wanjye. Uri kumva? Bwawe. Wese yateye aturuka hehe ni mu ntoki? Hari indi nshuti yawe ugira se ukaba utarayimbwiye se basi muganira njye nkaba ntayizi? Niyo mpamvu nguhamagaye, ahubwo wowe umbwire gute tuganira ibintu nkajya kumva nkabyumva hanze. None se ko ubizi ko nta urabizi uri inshuti yanjye. Urabizi mama Ange ndagukunda, sibyo? Kandi urabizi umupangu wanjye nawe mufitemo profit. Mbese ubwo uri kumva ari nde wundi najya kubwira ibyo bintu kandi ubizi ko tutari twagera ku cyo dushaka? None se ubu ngubu ko nta wundi muntu ntekereza ubizi, umuntu wampamagaye amakuru yayakuye? Sha, tekereza neza pe. Cyangwa se baze uriya mwana Ange niba nta wundi muntu yaganirije ku bijyanye na biriya bintu ndi kujya mwohereza ngo ajye gukora kuri uriya mugore Fabiola, kuko njyewe ndizi neza kandi urabizi nanjye icyo nshaka, urabizi imipango yanjye nawe dufite kuri uriya mugabo, kandi ibanga ryose wambitse. None se ubwo nagiye gutangira kumena ibanga ntari nagera ku cyo nshaka, kandi ubizi gahunda ko ari ukugira ute kwanza kubona amafaranga kuri uriya mugabo? Urabizi? Ange urugamba ariho araruzi. Araruzi. Ni gute yatinyuka kuvuga? Nyine wowe muhamagara umubaze. Rega Ange nawe aracyari umwana, ashobora no kuba yahura n'umushuti we akabimuganiriza, kandi urabizi iyo abana bumvisha utuntu tw'udukuru batagenda bakaganira ku babyeyi babo, cyangwa se ugasanga ko mu nshuti ze wenda harimo umwana baganiriye kumva, akaba nawe yagenda akabibwira umubyeyi we, ikaba impamvu zo kugira ute kuguhamagara. Umubaze Nanjye ibyo neza wumve. nabitekereje, ndavuga ati buriya Ange yabibwiye umwana w'inshuti ye, umwana w'inshuti ye abibwira mama we, mama we ahita yumva ko ari diri irimo amafaranga. Akaba yaguhamagara akakubaza. Ku rundi ruhande natekereje wewe, ndavuga ati buriya Neri wabona afite indi nshuti akaba yarayibwiye ibyo bintu. Ndakubwiza ukuri rwose sinakora iryo kosa, mama Ange uranyizera, kandi njye usubiza ukuntu ngufata, urabizi ko nta kintu ntakora ku bwawe, ntabwo natuma ibanga ryawe risohoka. Kumva? Kandi noneho ikiyongereyeho, ese ubwo wajya kumena ibanga tutari twajya ku byo wenda wavuga ngo wabivuze, wenda hari ibyo watangiye gukora ugatangira gusara, ariko ntabwo nakora iryo kosa. Ntabwo nakora Yaba iryo wari kosa uzi ko rwose. n'uwo muntu ari kunyaka amafaranga Bwawe. ngo abike ibanga. Ari gukoga amafaranga se? Yego ko. Byanshanze ngo kandi ntiyamuha, ngo ajye gukorana na Fabiola bamubwire byose. Ko bikomeye. Shaka neza uburyo uri bumenye uwo muntu rero. Niyo nama nakugira. Si nijoro ndumva mbyikoreye pe, byanshanze. Inama nakugira. Uzi kuba wari uri mu mugambi wajya kumva ukuntu undi muntu arawuzi neza. Ni ikibazo gikomeye. Ikibazo gikomeye. Ubundi icyo narakubwiye, navuga ati biriya bintu bishobora kuba ikibazo. Narakuganirije ubushize nawe ati se biriya bintu bishobora kuba ikibazo. Si wanje koko niwe wabaye Ganiriza agacucu. Ange umubaze neza uko bimeze. Nta rwose ngewe umva winantekereza kuko umva sinakora iryo kosa. Urabizi ndagukunda n'inshuti yanjye, imipangu dufitanye njye nawe urayizi, sinakora iryo kosa ryo kuba nakuvamo ngo njye gushyira ibyo bintu hanze. Sinshobora. Uzi ko njye nta n'inshuti nyinshi ngira nganira nazo. Ubu rero ni weho nakekaga nimba umpakaniye ubu ni kariya kagoryi ngo ni Ange. Genda rwose umubaze pe pe, njye unanyibagirwe ntunaje no mu mubare w'abantu bakuvamo kuko njye turacyafitanye byinshi byo gukora. Kumva witekereza rero ko njye najya kuva Ange, icyo ubu ku nshuti. Ndakaniga kariya. Umwinjire neza umubaze mu baturanyi be cyangwa se mu nshuti z'abana bamwe. Urumva kuriya kuntu abaye kwa Fabiola ko byumva ntabwo yabura wenda nk'utwana tw'urungano rwe bahura bakaganira, si ibintu byumvikana. Ange nzakaniga. Umubaze neza umubaze uko bimeze. Kuko ni weho na Ange mwenyine mwari muzi uyu mugambi. Rero njye naguhakanira nakubwiye ngo sinshobora gukora iryo kosa ryo kuba najya kugira icyo mvuga ku bintu nka biriya. Karagowe rero ndagakuramo buriya bujiji bwe bwose ubwo mukasa atagakuyemo ngiye We genda umwigisha ahubwo nta ahubwo kuba ibyo bintu byatangiye kuba ari Si ikibazo gikomeye ahubwo giteye warangiza ubwoba. ngo narwaye ndwaye ibyo ngibyo rero ngamenye icyandwaje. Njye rega nabonaga umeze nk'umuntu urwaye undi mwanya nkabona ariko ufite ikindi kibazo, uretse ko nabonaga wihebye. Ubu ni gute utakwiheba uhuye n'ikibazo kimeze gutya? Birumvikana pe. Akubwira umutwe mfite. Uzabwire niba hari icyo nagufasha kuri ibyo bintu nzagufasha nanjye. Ahubwo genda hariya unzanire amazi ninywere kuko umutwe urangije. Ndabitekereza nkumva ibaze Fabiola amenye bino bintu. Nanjye ndi kumva bireye ubwoba kandi atari njye. Reka nkuzanire amazi rwose nawe undi. Nari nzanira amazi ndumva nawe utaye. Reka nze nyanzane kuko Sinzi naho barawutoragurira. ndumva Urebe rwa rurahure runini basi mve kugotera. aba arirwo nkuzaniramo. Yego. Reka nyazane. Alo? Amakuru y'iminsi ko twanze. Reka reka ntabwo. Si ubizi se mba ndi kubikurikirana da. Ariko nawe ndabona ibintu twemeranyijwe utari kubigenzamo neza. Oya njye ndi kubikora si ubizi se sunzi. Nanjye meze neza nyine biri aho ngaho. Oya nawe ntabwo ari ngombwa ngo ibintu byose nyine nkubwiye kuri te ubwo si ubwo si ubizi wowe anyumvishe. Ahubwo umva nkubwire uyu munsi ibintu ngiye kugukorera ahubwo niba uri bumpembe indege niba uri bumpe iki yego ko ibyo urimo byose bivemo uze hano wirukanka nushaka utega indege nunayibona hafi cyangwa icyogajuru ye Fabiola aragushaka. Yego ko komeza wirangare. Aragushaka, numvaga ari kukuvuga ngo aragushaka, ahubwo wevayo wiruka. Sawa naribi we, banguka banguka dore aragushaka byihutirwa. Sawa banguka banguka gira vuba. Sawa. Ndaje nkwereke ibintu ngiye kubakorera. Reka baraje babone Ange uwo ari we. Ndaje ndusenye nashaka guhondagura kwica. Kanze. Ntabwo ese ubu yayifashe Yesu. Diru zanjye zaba zipfuye.